Ego, papa. Divisió vene, vene, viu-no. Viu-no. Bundi, vai lá, buzengo. Chera, nina, chera, chera, o time já. Na buzengo, muri divisió vene, vene. Uri munyarwanda wese, saba ari umusirimu. Ndakuyamye wacanawe n'ibigambo byawe. Ariko ubundi ugira roho. Ndakurenganya. Wagira umutima nta n'ibihawe igirira. Byose byose niwe warabiteye ariko. Byose kuba nagira ibihaha n'umutima. Nta na roho. Ariko wacana. Kubera papa wanjye. Yewe ndi nkawe. Oya. Oya, uba warashaje. Na kwishorera ijyana ndera niriwe ngorano ndera surahaze twese turahumva batuzi ko hazi ako bari kango bazakabaza kamati undi kubungu ugize ikibazo kigutunguye wabigenza gute ariko mana yanjye ubundi ubusirimu fresheri barazirya papa ntabwo bazambara ukambara amarinete ukagenda uba ntabwo ari ubusirimu muri iyi minsi ubonye rega ntakugiriye inama wayigirwana ninjye mfura yawe mba ngomba kugira inama wowe mu kinyarwanda baravuga ngo imfura ni nkasi mfura ki nanjye ngo narabyaye sha intango wavuyemo sha iyo mba naragiye nkazikubita ku kibambazi zigashwanyagureka simbe nkubona mu maso yanjye ntabwo wabyaye wakoze iki pa sha ntiwabyaye iyo nkureba numva naguhekenya n'amenyo wakoze tutarageraho tutararenga kuri ako kantu k'intanga papa uzakabaza k'amatsiko niba koko uri umusirimu w'umunyarwanda nyine w'umupapa uhesha agaciro kera mujya kumbyara cyangwa mujya no kubyara barumuna tujye uhura na mama yamwajyaga gukora jigijigi nabanzaga gusomana ni ko wacanawe noneho watewe n'ibiki ni ukubaza watewe n'ibiki ni ukubaza yewe ni ukubaza kandi papa papa nta n'impamvu yo kugutinda ubundi kukubaza ukunsubiza ari ikibazo nkusubiza iki gasome basoka kamwereke papa nagusuzugura iki nagusuzugura ibeshye se ubundi narishaje irarisha iryo bwatsi nagukubita eee uranyishisha nagukubita urashaka kunyica rubanda rw'umwami aranyiyiciye we kubyara nabi oya nimureke nyice nimureke nyice ndamubajije ngo gutya na gutya aba yangiye ngo shwi niba namwe muje gukemura ikibazo reka mbivuge ibyo dupfuye niba umwana agomba gukura mu bwira niba umwana agomba kumenya ikintu yakibajije umubyeyi kubera iki batamusobanurira ahubwo agashaka kumukubita kubera iki tubwire byageze bite nimubyihorere mwabagabo nimubyihorere bivuge n'undi mwana kwiyahura atera amahamwe uru rugo karamusigamo akabugufi byageze bihuse byageze bite kubyara nabi we ariko se muse niyo ngano yawe n'imyaka yawe mu by'ukuri ntashyurwaya ku muhanda n'umwana muri se mwafagi iki ara ni iki wa muhungu we ariko buriya mugira ngo narabyaye muri se mwafagi iki naherekeje abandi mwafaga iki tubwiye icyo mavuga tubakize nuko niko tubaho haba nijoro abari muri bwe haba ku manywa n'ibyo ese asimbuye azambwa noneho ariko ikintu kimbabaje ni kimwe agize gutya abambajije ikibazo ngiye kumva numva kinkoza ahantu kirazamuka kimeze gute se numva gikoze mu bwonko nyine tubwiye tubafashe se umwana w'umuhungu ungana kuriya atinyuka mbaze ngo ariko se papa ngo ubundi ngo mu rukundo rwawe na mama ngo wajya gusoma mama uriya muhungu wawe uyu muhungu wawe kuba rero yakubajije ukuri
ها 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 ها